mwami yesu ipfu za kumbondezaha dashemami jiza nugonapfa panyi myaka nyinji wo ulela myakila mwami yesu njaka kuwawe unyamike mugi ntabo cyawe ntugonera rwose sin umwanya unyegeshe amaraso yawe yesu tunejejwe no kubaramutsa mwese abaduteze amatwi bari hirya no hino aho tuzi ndetse n'aho tutazi tubashimiye kandi nanone kuba mwifatanyije natwe muri uyu mwanya kugira ngo dukurikirane ibi byigisho ndetse n'abakunda gukurikirana ibyigisho byacu binyuzwa ku mirongo itandukanye y'itumanaho tukaba rero tugira ngo muri aka kanya twigane amagambo arebana n'iby'uburezi ndetse umutwe w'amagambo ukaba utubwira ngo inkomoko y'uburezi buboneye uwo muri kumwe mwigisha ni yojene bikorimana ku icumbi ni mu mujyi wa ruhengeri cyangwa se musanze mu rwanda tukaba rero dukomeje kubashimira dushimira n'imana yaturinze ikatubeshaho ikaba iduha inaka kanya ko kugira ngo twige ibyayo ariko mbere ya byose mbere yuko dutangira mureke twicishe bugufi twese hanyuma dusenge mana ihoraho turagushimira ibyiza byose dukoreye turagushimira aka kanya uduhaye kugira ngo twige ibirebana n'uburezi kugira ngo umuryango wa mwene muntu n'ubonera ukabonera mu mico mu myifatire mu kubana nawe ndetse no kubana hagati y'abantu n'abandi tubona uko tugira imyiteguro ikwiye kuzataha mu bwami bwawe ibyiza uzadukoreye ni byinshi natwe ibi twagukoreye ni byinshi utubabarire ibyaha byacu twereshe amaraso y'umuhungu wawe yasukristo kandi ukomeze ubane n'umutima wa buri wese yaba udutegera amatwi ndetse n'abandi bose bazabyumva ibyiza byose bateguriye abera natwe duhe kubigabanaho ure duhere ubuntu tubisabye mu izina rya yesu amen nk'uko rero na rimaze kubabwira tugiye kwigana amagambo atubwira ngo inkomoko y'uburezi buboneye uburezi mu isi ni ijambo rizwi na benshi buri wese mu rurimi rwe ubwo rero tukaba tugira ngo twebwe turebe ibirebana n'uburezi buboneye kuko uburezi bwose buri mu isi ntabwo buboneye bwabonera ari uko bushimwa n'imana ndagira ngo rero tudatinze tubabwire ko amagambo twigana ashingiye hariya muriruka igice cya mirongo igice cya gatatu wa mirongo itatu n'umunani aho badusubiriramo amateka yo mu itangiriro mu gitabo cy'itangiriro cya bibiliya ndetse na none turaza no gusoma gutegeka kwa kabiri igice cya mirongo itatu na gatatu cyane cyane twibanda ku murongo wa gatatu ndetse n'uwa kane inkomoko y'uburezi buboneye iyo dukurikiranye neza dusanga ko ari uburezi bwemewe n'imana bushimwa nayo kandi bukozwe muri gahunda yashyizweho nijuru hariya muri ruka igice cya gatatu mirongo mirongo itatu n'umunani tuhasanga amagambo akomeye cyane atubwira mu bisekuru bya Yesu igisekuru giheruka bagarukiraho kiri kuri uriya murongo ine na mirongo itatu n'umunani tubwirwa ko ari icya damu bakatubwira ngo adamu w'imana mu yandi magambo adamu yari umuhungu w'imana ubwo rero hariya niho uburezi bwatangiriye nk'uko tubibwirwa turaza kubisoma mu gitabo cy'uburezi mu kanya katarambiranye eee na none dusomye irindi somo rya gatatu mu gutegeka kwa kabiri ariko atari irya rindi nababwiye ahubwo mu gice cya mirongo itatu na kabiri umurongo nk'uwa cumi na kabiri niho batubwiye ngo uwitekaye ari umuyobora wabwo wenyine arabugota arabukuyakuya abarinda nk'imbo n'ijisho rye mu zasoma n'umurongo wa cumi noneho turasanga ko bari abantu b'abisireri biswe ubwoko bw'imana mu bihe bya kera bahoraga bayoborwa n'uwiteka ariko iyo tugiye nyine mu bisekuru bya Yesu dusanga ko abo bantu bayoborwaga n'uwiteka burya bari barakomotse kuri adamu twasomaruka nyine igice cya gatatu mirongo itatu n'umunani bakatubwira ngo adamu w'imana tujye mu gitabo kitwa uburezi page ya mirongo itatu n'icyenda ubwo ni, e, ni mu kinyarwanda ariko n'abafite na igitabo c'igifaransa niho bazasoma aya magambo kuri page mirongo itatu naho na bafite icyongereza bo bazayasoma kuri page ya 33 ni mu kigisho cya gatanu kitwa uburezi mu isirayeli kuri yo page niho batubwira ngo gahunda y'uburezi bwashyizweho muri eden yarishingiye ku muryango adamu yari umuhungu w'imana niyandi nyine navuze yo muri ruka igice cya gatatu wa mirongo itatu n'umunani kandi abo bana b'isumba byose bigishwaga na se mu buryo bwumvikana bari bafite ishuri ry'umuryango ubwo byumvikane ko ishuri rya mbere mu isi ryashinzwe n'imana kandi nk'uko tubisomye imana niyo yari mwarimu yari umwigisha muri iryo shuri niyo yarishinze niyo yari umwigisha abanyeshuri bari adamu na eva noneho ntabwo dutinda cyane ngira ngo iyi ngingo irumvikanye kuko turi kwiga inkomoko y'uburezi buboneye imana yabigishije ibintu byinshi cyane uhereye nyine muri edeni ariko nyuma abantu bagiye bateshuka bakava mu mahame bari barigishijwe n'imana noneho byabaye ngombwa ko mu butayu ubwo ndasimbutse cyane ariko ayo mateka yose ntitwayajyamo mu butayu ubwo bari bageze kuri sinayi ngo abe ngo bageze kuri sinayi ngo bahigye ibyigisho by'agaciro na ho aho ni kuri paji ya mirongo ine ku bazasoma uburezi abe bari kuri sinayi bahigiye ibyigisho by'agaciro ngo cyabaye igihe cy'imyitozo idasanzwe y'uko bazinjira muri gakondo i kanani kandi ibyari bibazengurutse kuri uwo musozi byoroshyaga gusohora k'umugambi w'imana mu mpinga y'umusozi sinayi ahitegeye ikibaya bari babambyemo amahema yabo hari inkingi y'igicu yari yarayoboye abana b'isereri mu rugendo rwabo mw'ijoro inkingi y'umuriro yabahaga ubwishingizi bw'uburinzi bw'imana buri kumwe nabo kandi igihe babaga basinziriye umutsima wo mwijuru wamanukaga bucece aho babaga bakambitse impande zose hari imisozi miremire y'ibihanamanga kandi ku bw'ubunini bwayo n'uburyo itangaje yagaragazaga kwihangana n'igitinyiro cy’ihoraho ibyo byatumye umuntu yiyumvamo intege nke n'ubujiji imbere y’uwashyize ashyize imisozi mu gipimo n'udusozi akatugera ku minzani ubwo ni amagambo yo muri esi y’igice cya mirongo ine n'umurongo wa cumi na kabiri mu kugaragaza icyubahiro cyayo imana yashakaga guharatura mu bisi ukwera kw'imico yayo n’uko amategeko yayo no kubumvisha ububi bushishana bwo kwica amategeko imana baravuze ngo yagaragazaga icyubahiro cyayo ariko ngo ishaka guharatura mu bwonko bw'abisireri mu bwenge bwabo ukwera kw'imico yayo ndetse no kwera kw'amategeko yayo no kubumvisha ububi gushisha bwo kwica amategeko y'imana ngo ariko abantu ntibumvaga vuba icyo cyigisho. birumvikana ko ubwenge bw'abantu bwari bwarangiritse kwangirika kwacu niko gutuma tudashobora kumva neza no guha agaciro ibyigisho duhabwa n'isumba byose ubwo rero wenda amateka nawe ntitwayakomeza kuko umugambi wacu ari ukureba inkomoko y'uburezi buboneye uburezi butaboneye inkomoko yabwo ni ukwangirika kw'abantu ni icyaha muri makeya dusimbuke gato tugere kuri paji ya mirongo itanu na rimwe mu burezi nusubi iheruka y'icyo cyigisho cya gatanu twasomagamo baravuga ngo kumenya imana gushyikirana nayo mu kwiga ndetse no mu gukora gusa nayo mu mico nibyo byagombaga kuba isoko y'intego y'uburezi mu isereri ubwo burezi imana yabuhaga ababyeyi nabo bakabuha abana babo hano rero badusubiyemo baratubwiye ngo ibyagombaga kuba isoko y'intego y'uburezi mu isereri cyangwa mu bwoko bw'imana no mu bantu bashaka kubaha imana bafite intego yo kubaha imana inkomoko y'uburezi buboneye ni ukumenya imana mbere na mbere icya kabiri ni ugushyikirana nayo binyuze mu kwiga ndetse no mu gukora icya gatatu ni ugusa nayo mu mico ni ibintu bitatu bigomba kuba isoko y'intego y'uburezi mu bana b'imana muri iki gitabo cy'uburezi n'ubundi paje mirongo itanu agatatu ariko noneho ni mu igisho cya gatandatu kivuga ngo amashuri y'abahanuzi niho batubwira ngo abantu bose mu isirayeli aho gahunda y'imana y'uburezi yashyirwaga mu bikorwa byahamyaga ubuhanga bw'uwayi iyo gahunda y'uburezi bufite inkomoko mu ijuru inkomoko mva juru inkomoko ku mmana iyo iyo gahunda yemewe n'imana ishyizwe mu bikorwa ngo bihamye ubuhanga bw'uwayi nyamara mu miryango myinshi gahunda yashyizweho n'imana ntabwo yubahirizwaga bityo bake cyane ni bo bakuzaga imico ikwiranye n'uburere mvajuru juru bake cyane nibo bajya bakuza imico ikwiranye n'uburere mvajuru ariko bitewe n'uko gahunda idahabwa agaciro mu miryango hano baravuze ngo umugambi w'imana wasojwe by'igice kandi mu buryo budatunganye kubwo kutizera no kutita ku mahame y'imana abisereri bizengurukije ibishuko ku buryo bake cyane aribo bashoboraga kubitsinda iyo habayeho kubura ibintu bibiri mu bitwa ubwoko bw'imana cyangwa mu bantu bose muri rubanda rwose muri rusange ibyo bintu bibiri ni ntibihe ni ukutizera icyo ni icya mbere icya kabiri ni ukutita ku mahame y'imana iyo abantu batayitayeho biba inkomoko y'ibishuko kandi kubitsinda bikaba ingume mu bantu bitewe n'uko babize ari bo ubwabo bihamagariye ibyo bishuko nyamara nk'uko tubisoma kuri iriya paje amagambo ari muri gutegeka kwa kabiri igice cya mirongo itatu na gatatu hariya ku murongo muzasome kabiri baravuga ngo ni ukuri akunda amahanga abera be bose bari mu kuboko kwawe bicaye imbere y'ibirenge byawe umuntu wese wo muri bo azemera amagambo yawe iyo abantu bemeye kwicara imbere y'imana ngo bariho bigira iyo bicaye imbere y'ibirenge byayo niho bemera amagambo y'imana bakayoborwa nayo noneho ku murongo wa kane baravuze ngo monse yadutegetse amategeko niyo gakondo y'iteraniro ry'abayakobo abayakobo ni ba bisire y'iryinyo birumvikana noneho burya kumbe gakondo y'ubwoko bw'imana ni amategeko y'imana burya amategeko y'imana yahawe agaciro nibwo umuntu aba atuye muri gakondo y'imana gakondo y'ubwoko bw'imana ni kuri murongo tubwiye gutegeka kwa kabiri igice cya mirongo itatu na gatatu umurongo wa kane gakondo y'ubwoko bw'imana ni amategeko y'imana amategeko mvazo iyo abantu bayubahirije baba ubwoko bw'imana iyo batayubahirije ubwo baba bavuye imbere y'ibirenge by'imana kuko imana icya mbere yigisha iyo abantu bicaye ku birenge byayo ni amategeko y'ubwami bwayo noneho hirya gato kuri mirongo itanu na kane mu gitabo cy'uburezi ubwo mu bafite icyongereza ni pasha mirongo ine na gatandatu baravuze ngo abise rero bitewe n'uko bavuye mu buntu bw'imana ntibakomeze kugendera mu nzira z'imana baravuze ngo mu guhangana n'icyo kibi icyarushaga ho kwiyongera imana ishyiraho ubundi buryo bwo gufasha ababyeyi mu murimo w'uburezi uhereye mu myaka y'ubuto abana bagombaga kubaha abahanzi nk'abigisha batumwe n'imana mu mvugo isesenguye neza umuhanuzi yavugaga ibyo ahumekewemo n'imana nawe akageza kuri rubanda ubutumwa ahawe n'imana iryo zina ry'abahanuzi ryanahabwaga abandi bantu nubwo batabaga bahishuriwe n'imana mu buryo bwahuranije ariko bakaba barahamagawe n'imana kugira ngo bigishe rubanda inzira n'imirimo y'uwiteka ubwo aha duhawe ubusobanuro bubiri bw'ijambo umuhanuzi ubusobanuro bwa mbere umuhanuzi yabaga ari umuntu wahumekewemo n'imana akageza kuri rubanda ubutumwa ahawe yabaga yarahawe n'imana ubusobanuro bwa kabiri bw'ijambo umuhanuzi ni izina ryahabwaga abantu babaga barahamagawe n'imana ariko bitari ngombwa ngo babe barahishuriye barahawe ubutumwa bunyuze mu mayerekwa nka bayeremiya na ba yesaya beretswe noneho aba bantu bakaba nyamara barahamagawe n'imana kugira ngo bajye bigisha rubanda inzira z'imana n'imirimo y'imana aba bantu babag inzira z'uwiteka n'imirimo y'uwiteka nubwo byabag bitanyuze mu mayerekwa ariko bakaba nabo barahamagawe n'imana kuko muzi ko impano imana itanga ziba zitandukanye ari nyinshi aba bitwaga abahanuzi noneho rero ngo mu gutoza bene abo bigisha samwera bitegetswe n'uwiteka yashinze amashuri y'abahanuzi yashinze amashuri y'abahanuzi ubwo niyo ba bandi biki gihe bajya bahera nabo bagashinga amashuri ya za teorojiya bavuga ngo babikomora ku cyitegererezo cya samwera ariko si ko biri kuko aya mashuri samwera yashinzeyo abantu bajyagamo batazi imana bakahigira kumenya imana naho ayo ngubu ibitabo biduhamiriza ko bajyamo bazi imana bakazavamo barayibagiwe icyo bazi gusa ni ugushaka amafaranga nta kindi ibihembo kwigira ibihembo mu yandi magambo hano ho baratubwira muri iki gitabo paje mirongo itanu na kane igitabo cy'uburezi mirongo ine na gatandatu ku bafite igitabo cy'icyongereza baravuga ngo intego y'ayo mashuri ayo yashinzwe na samweri kwari ugukumira kononekara kwari kwarikwarabaye gikwira gukomeza intekerezo n'iby'umwuka by'abasore no gufasha ishyanga kugubwa neza binyuze mu kuritegurira abantu bashoboye guhagarara nk'abayobozi n'abajyanama bubahimana ayo mashuri yateguraga abantu kugira ngo bazabe abayobozi n'abajyanama bubaha imana uwo mugambi niwo watesa amwere guteranya abasore bubaha imana b'abanyabwenge kandi bakunda kwiga ni ukuvuga ngo abantu bigaga muri ariya mashuri bari abantu barangwa n'ibintu bitatu icya mbere ni ukubaha imana icya kabiri ni ukuba umunyabwenge ufite ubwenge buzima kandi bwubaha imana bugadukira imana icya gatatu ukunda kwiga abo babitaga abana babahanuzi igihe bigaga amagambo n'imirimo y'imana imbaraga ibeshaho y'imana yakanguraga intekerezo n'imitima yabo maze bakakira ubwenge mvajuru uretse kumenya ukuri kw'imana abigisha kandi banagiranaga n'imana umusabana uhamye kandi bari barakiriye impano yihariye y'umwuka wayo ubumenyi bwabo no kwera no kwera kwabo byabateraga kubahwa ndetse no kwiringirwa n'abantu mu gihe cya samweri hariho amashuri abiri nk'ayo rimwe ry'abagirama aho abahanuzi babaga na samweri muzi ko hariho yabaga irindi ikiri eyaterimu hanyuma haje kubakwa n'andi abanyeshuri bo muri ayo mashuri iki kintu mu cyiteho abanyeshuri bo muri ayo mashuri bamparaga amakene yabo bakoresheje amaboko yabo bwite bahinga ubutaka cyangwa mu gukora indi mirimo y'ubukorikori mwisrael nta muntu wabonaga ko ibyo ari inzaduka cyangwa ko bigayishije ubikora ibiri amambu ibyafatwaga nk'icyaha kibi ni ukureka umwana agakura atazi umurimo w'amaboko wamugirira akamaro umusore wese yabaga afite ababyeyi bakize cyangwa bakennye yaba afite ababyeyi bakize cyangwa bakennye yagombaga kwigishwa umwuga runaka kabone n'ubwo yabaga azashingwa umurimo wera kumenya umwuga mu buzima byafatwaga ko ari ingenzi kugira ngo azabe ingirakamaro biruseho ndetse na benshi mu bigisha bakemuraga ibibazo byabo bakoresheje amaboko yabo aha rero niho hari ikintu gikomeye cyane ni uvuga ngo muri ariya mashuri twabonye ko umwana wemererwaga kwigamo yabaga ari umwana wubaha imana icya kabiri w'umunyabwenge icya gatatu ukunda kwiga iyo yageragamo ngo mu byo yigishwaga harimo no gukoresha amaboko ye akiga guhinga ubutaka ndetse ngo akamenya n'indi myuga y'ubukorikori aho ngaho akaba ariho bakomoraga ibyo gukenura amakene yabo ngo iyo babaga bamaze gukura nubwo babaga ari abigisha nabo ubwabo hari ibibazo byinshi bakemuraga bakoresheje amaboko yabo rero inkomoko y'uburezi buboneye tubonye ko ari ku mana bukaba uburezi bukomoka ku mana kandi bukaba uburezi bwerekeza ku mana ndagira ngo umugambi wacu wamaze kugerwaho kandi ibi byigisho bizakomeza reka dusabe imana kugira ngo iduhe ubwenge bwo kuyubaha noneho tumenye ngo uburezi bwiza buboneye ni bwa bundi bukomoka ku mana kandi buganisha ku kubaha imana natwe imana iduhe imyumvire myiza kugira ngo tuhe abana bacu uburezi bwiza kugira ngo tube abana urubyiruko abasore n'inkumi bubaha imana noneho rero natwe tuzabone uko tugira amaherezo meza mu izina rya yesu amen